ahangaha twabonye ababyeyi bashobora kuba bafite umwihariko ku bijyanye n'umuco umuco rwose ukikomeye twagiye tubanyuzamo amaso gutega urugori icyo bita umutegarugori ni uku nguku bambaye babisobanuye uyu muco twagira ngo bagire icyo batubwira kabanze batwibwire nitwa Mukandekezi Tasiana tuye mu mudugudu wa Kanombe umurenge wa Gihundwe bisobanure kuri uyu muco tubasanganye mu gifite rwose ico mwiza umuco mwiza mudasanganye wo gutega urugore ni umuco mwiza natwe twakuze tusanga ababyeyi bacu bafite natwe rero barawudutoza ubu uyu mubyeyi wubatse urugo ufite abana wabyaye agomba gutega urugore ni wo muco hano ni iyo mugiye mu bukwe mu misa gutega urugore yego nanjye nitwa Rivera Tamukamusheke nawe tubwire kuri uyu muco mwiza wo gusokoza uruhanika gusokoza uruhanika ukuntu mugeza mu rugori kuko ntageze mu rugo ngo ndebe uburyo mu rumu bigenze tubwire uyu muco mugihe turutega urugore ni umuco nyine twaje dusanga ababyeyi bacu nabo bafite iyo tujya kubitega nyine tubanza tukarumanura gutya ku ijosi tugasokoza no tukaba twaruzamura hanyuma kurubona mu rubukura he turarugura mu masoko ziba zihari urugura nkangahe igihumbi igihumbi gituma ababyeyi bamwe batarimba kandi igihumbi kimwe ni iki rwose ni igihumbi kimwe iyo ubonye nawe umugenzi wawe wasokoje uruhanika nk'uko yateze urugori ubifata ute umubona ute iyo mbonye nawe utaruteze nyine ari umuntu w'umubyeyi numva nawe nyine nta muco aba afite twebwe rero ni uko tujya mu misa dutegura urugore twajya mu kwe tugategura urugore ni uko tubona nyine ari umuco mwiza hanyuma abagore bose bemerewe gutega urugori cyangwa hari abatabyemerewe abagore bose hari umuco kera umugore yamaraga gupfakara ntabwo byari byemewe ngo atege urugori niko twakuze tubibona ubwo byari ukubera iki sinzi impamvu ariko buhoro buhoro abantu bagenda binjira mu iterambere rya kiliziya ababyeyi bacu ba kiliziya batugira inama baratubwira bati ubundi uba uri kumwe n'umugabo nubwo mwamara imyaka icumi mutarabyara ntabwo warutega nubwo gutega urugo rugomba kuba warabyaye ni ukuvuga ngo gutega urugore ni umwana uri gutegesha muri make nicyo ni igisobanuro yego kuko niyo wa mugabo atakiriho iyo ugiye mu birori bya ba bana yagusigiye utega urugore hanyuma ni ukuvuga ngo mukecuru umukobwa wese ntabwo yemere gutega urugore ntabwo yemere gutega urugore ndetse n'umubyeyi utarabyaye umugore utarabyaye ntabwo yemere kurutega byatutegeshwa n'abana ni ukuvuga mu rugori harimo ishema rikomeye harimo ishema rikomeye cyane hanyuma mukecuru dusoza muravuga iki ku muco mubona abato barimo bagenda bacikaho wo gukora kukiza uyu muco w'abasogokuru na ba nyogokuru rwose muraberewe niyo mpamvu twabahagaritse abatoya murabona ari iki cyagombye gukorwa kugira ngo uyu muco ukomeze abatoya impamvu umuco ugenda ucika ni cyane cyane nyine twavuga yuko ari iterambere bari kwinjiramo akumva ko umuntu utega urugore ari umuntu w'umukecuru nkatwe noneho rero akumva rwose ko gutega urugore nyine ari iby'abantu bakuze ba kera nk'abantu bashinzwe umuco ni iki mwabasaba yewe nka minisitiri ushinzwe umuco ndetse n'abandi bafite umuco mu nshingano twabasaba ko mu gihe wenda nk'inama bakoze nk'inama inama zateranye bagomba kujya ba bandi babishinzwe bagomba kujya baganira no ku muco bakabwira bakabona intangarugero yego nabo bakaba intangarugero inama kera inama zarabaga ba mama bakagenda bateza ingore mu nama no mu isoko nk'umuhameya akaba yategura urugori ariko rero buhoro buhoro ibyo byagiye bivaho ntabwo nta muntu w'iki gihe umuntu w'iki gihe ategura urugo aragiye mu bukwe agiye se gusenga yego hanyuma hari n'ubundi buryo ariko bwo kwita ku musatsi wanyu ugasa neza nabwo nabonye reka tubashimire ababyeyi murakoze kuduha ikiganiro yego murakoze namwe